Nyita Damure Rimanasi kuri mikoro ndabakunda cyane, reka mbifuriza amahoro y'Imana aho muherere hose mu mpande enye z'isi. Reka ngushimire we wakoze subscribe kuri Damuru TV show, reka ngushimire nawe ukomeje kunyereka urukundo, ni nawe utuma nkomeza gukora kubera yuko mudahari ntabwo twabaho, ni nayo mpamvu natwe dukomeza kubabwira yuko tuhababereye. Ni nayo mpamvu hari icyizere ko ubuyobozi bukorera mu mucyo bushyira umuturage ku isonga butazahwema kutwibutsa twese ko igihe ufite abanyarwanda mu nshingano ugomba gukorera mu mucyo kandi ukemera kubazwa inshingano. Twese turazwe inshingano no kwita ku isuku y'umubiri, ibitekerezo ndetse na roho. Tugire umubiri ukeye, umutimanama n'umutimamana bibereye umunyarwanda. Tubizirikane. Aya ni amagambo nyakubahwa Jeannette Kagame yagarutseho uyu munsi ubwo yagaragazaga mu by'ukuri yuko umuturage ku isonga ari isengesho rya buri wese ndetse rya buri munsi. Ibi ngibi ni bimwe bikubiye mu nyandiko ndende Jeannette Kagame rwose yagaragaje yuko ashyize abanyarwanda ndetse n'u Rwanda ku mutima, aho yakomeje kugenda avuga yuko muri iki gihe gushyira umuturage ku isonga ari isengesho ry'u Rwanda rya buri munsi. Yibutsa abahawe inshingano zo kumuyobora cyangwa se zo kuyobora umuturage guhora iteka batekereza kandi bagafatanya n'umuturage gushaka icyateza u Rwanda ndetse n'abaturage imbere. Ibi ni bimwe mu bikubiye muri iyi nyandiko ndende Madame Jeannette Kagame yashyize hanze, ifite umutwe ugira uti imyaka 30 twubaka umuturage ukeye, umubiri ukeye, umutimanama ndetse n'umutimamana. Inyandiko irambuye ari nayo tugiye kubagezaho muri aka kanya. Ndacyumva urusobe rw'amajwi meza n'injyana byirangira ku misozi itatse amabara meza atanga icyizere. Ndacyumva umurindi w'abanyarwanda bashyize hamwe mu njyana imwe badakangwa n'izuba ry'impeshyi. Iminsi ishize yaranzwe n'ibirori aho abanyarwanda baturutse impande zose bizihiza amahitamo meza twagize yo gukora dushyize hamwe ngo duhindure inzozi z'u Rwanda n'inzozi zacu nk'abanyarwanda impamo. Nk'uko umuhanzi ahera ku busa akarema igihangano gitangaje, nk'uko urusobe rw'ubumenyi n'umwihariko bya buri wese ari byo bigira icyerekezo cy'igihugu cyacu, mureke natwe rero tubyegereza umutima. Umuturage ku isonga, ubu ni isengesho ryacu rya buri munsi. Uwahawe inshingano zo kumuyobora nawe agahora iteka atekereza kandi afatanyije n'umuturage gushaka icyamuteza imbere. Ariko kandi ibi ntabwo ari inshingano z'abari mu mirimo runaka gusa, ahubwo twese biratureba nk'abanyarwanda. Rwanda nziza, hari abasesengura bavuga ko kuba twarahize kubaka umunyarwanda ushoboye kandi utekanye ndetse tukaba dufite aho tubigeze tubikesha gusa ibitangaza by'Imana. Kwimakaza ubumwe bw'abanyarwanda mbere ya byose, kuzuza no kubazwa inshingano, bigira isuku, kugira isuku hose no muri byose, kwita ku rubyiruko n'ibindi byiza ntituzabigezwaho n'amahirwe gusa, kuko n'Imana ifasha uwifashije. Aya mahitamo yacu agerwaho n'uwumvise u Rwanda twifuza, yakongeraho n'ubushake bwe tukubaka ubudasa bw'u Rwanda rwa Gasabo. Dutange kandi tunoze intego. Abakurambere bacu batekerezaga umuntu wuzuye kandi ukeye. Bemeraga ko kwita no kubaka umubiri ari ngombwa, ariko bagatekereza ko bidakwiye gusumba ibindi byose. Aha twavuga nko gutekereza ku byo dufungura cyangwa se ibyo turya ari nabyo bitunga umubiri w'umuntu, kugira isuku k'umubiri naho dutuye birakwiye cyane. Bakemere ko umuturage agira umutima nama umufasha kugira ibitekerezo bizima, bikeye kandi byubaka abantu n'igihugu. Akagira ndetse n'umutimamana umuha kugira ibyo yemera byubaka umuntu n'u Rwanda.
ahangaha nyakubahwa Jeannette Kagame akaba yagaragazaga mu by'ukuri iby'abanyarwanda cyangwa se iby'abakurambere b'intwari bifuzaga ku muntu wa nyawe. Umuntu yagombaga kubaka umubiri ndetse akarya neza kugira ngo agire umubiri utunganye. Umuntu yagombaga kuba afite umutima nama kugira ngo ibitekerezo bye bibe biboneye, abe umunyarwanda ushyitse ndetse agakunda n'igihugu. Yagombaga kugira umutima mana. Umutima mana ni ukugira umutima wuzuye roho y'ubumuntu ndetse ukagira umuntu wo mu imbere cyangwa se umuntu wa mwuka, umuntu wo mu bitagaragara ushyitse. U Rwanda twifuza ni u Rwanda rutuwe n'abafite isuku, haba ku mubiri, mu myitwarire, mu bikorwa ndetse no mu mitekerereze. Ntituzahwema kubyibuka kabone n'ubwo twaba dukikijwe n'abatwambika icyasha cyangwa abakomeza gutera urujijo. Imihanda yacu, aho dukorera, amazu y'ubucuruzi, aho dutuye, hose hakwiye isuku kuko ni kimwe mu bigaragaza umuryango wiyubaha kandi wihesha agaciro. Bitabaye ibyo, kwiha agaciro ku muryango nyarwanda tuvuga ntabwo byaba byuzuye neza. Kugera ku Rwanda n'abarutuye birangwa n'umuco byadusabye guca mu rugendo rurerure kandi rutoroshye. Ibi byari ngombwa kugira ngo tuvane igihugu cyacu mu icuraburindi. Ntitwatinyuka gusenya ibyo twubatse ngo dutize umurindi abibasira umugabane wacu, cyane cyane kubyiruka ubu bagize amahirwe, ababyiruka ubu ngubu bagize amahirwe kutamenya u Rwanda igihe rwari rukiri mu mwijima. Kugira isuku n'indangagaciro rusange ntabwo ari umwihariko wa bamwe. Ntawe ukwiye kwemera ko ubuzima bwe burangwa n'isuku nke. Usibye n'amateka y'isi, ni henshi twumvise mu by'ukuri ibyorezo bikomeye biterwa n'isuku nke bihitana ibihumbi n'ibihumbi by'abantu. Uko byagenda kose, igihe umuntu atitaye ku mubiri we nk'uko bikenewe, nta kabuza ingaruka zirigaragaza mu buzima bwe. Na wa wundi ufite ubuzima bwiza udasanganywe uburwayi runaka, ubudahangarwa bw'umubiri bugeraho bugakendera. Uko twita ku mubiri wacu w'inyuma kugira ngo dukunde tugaragare neza, bikwiye guhora bijyana no kugenzura amafunguro n'ibinyobwa dufata. Ntawavomera urubuto akoresheje amazi ahumanye kuko rutashibuka. Ese ibi hari aho bitaniye no gufata amafunguro cyangwa ibinyobwa bitwangiza? Ni kimwe umubiri wacu waba warakoze cyatuma dukomeza kuwukinisha cyangwa se kuwutesha agaciro. Ibi rero ni bimwe bikubiye mu ibaruwa ndende umuyobozi cyangwa se Madamu First Lady yakomeje kugenda agarukaho mu by'ukuri, agaragaza yuko u Rwanda cyangwa se abanyarwanda dukwiye gukomeza gushishikazwa n'icyatuma tuba beza, n'icyatuma tugira imitima myiza, n'icyatuma tuba intangarugero, haba hano mu karere k'ibiyaga bigari ndetse no muri Afurika nzima ndetse no ku isi yose. Ihurizo ry'iyobokamana n'imyemerere. Ntawaganira ku kwiyeza ngo yirengagize iyobokamana, amadini n'imyemerere. Ukwemera uko ariko kose umuntu yaba afite, ntawe utarahuye cyangwa utarumvise inyigisho zijyanye n'imyemerere zikangurira abantu kwiyeza bakarangwa n'indangagaciro zikwiye abemera Imana. Aha twavuga kuba umunyakuri, kuba inyangamugayo, guca bugufi no gukomeza kwiyoroshya, kugira neza, kugira urukundo dusanga muri Yohana igice cya 13 umurongo wa 34,
kugera kuri 35. Ndabaha itegeko rishya ngo mukundane nk'uko n'abakunze muba ariko namwe mukundana. Ibyo nibyo bose bazamenyeraho ko muri abigishwa banjye nimukundana. Urukundo niwo muhamagaro duhuriyeho twese mu myemerere yacu itandukanye. Rukaba kandi n'indangagaciro isumba zose. Dukwiye kwitondera abigishwa bakoresha uburiganya ngo bayobye abantu, n'ubutumwa bwabo bugomba kuba buhamye kugira ngo dukomeze kugaragaza ko turi abakozi b'Imana. Imana yacu ni Imana y'inyembabazi, urukundo, impuhwe, ubumwe, kandi ni Imana irinda, ntabwo ari Imana y'iterabwoba. Ni Imana igaba, iraguha, ntimugura. Nk'abemeramana ntabwo dushingira ukwizera kwacu mu mahirwe no kuba ibintu runaka byabaho bitugwiririye. Mu kuduha ubushobozi bwo guhitamo no gushishoza, ntabwo Imana yabiduhaye nta ntego. Imbaraga dukesha kubaho kwacu zaduhaye n'ubushobozi bwo guhitamo neza mu buryo buri muntu yihesha agaciro. Amahitamo, ubwenge, kugira urukundo nibyo bikwiye kuyobora intambwe zacu, kugira ngo tutagengwa n'ubwoba no kwiheba, ahubwo tugendere mu kwizera no gusobanukirwa ko dufite ubwo bushobozi bwo kwihitiramo ibitubereye. Ntawe uduhatira gukora ibyiza, ahubwo biri mu nshingano twahawe n'Imana. Kubera ububasha dufite bwo kwihitiramo ibitubereye, abizera bakwiye kuyoborwa n'ibyanditse, bagakurikiza icyo ijambo risaba, aho guterwa ubwoba n'abitwaza ijambo bakarigoreka. Nibyo koko, umuntu ni umuntu kandi ni umunyantege nke, ariko ntibikuraho ko akwiye kubazwa inshingano. Umuyobozi mwiza n'ukorera abayobora kandi akemera kubazwa inshingano, yaba umukuru w'umuryango cyangwa umuyobozi aho utuye, mu nzego z'ibanze no mu iyobokamana. Ibi ngibi rero bikaba bigarura umunyarwanda ku gicumbi cy'umuco. Ibi ngibi bikaba bigarura umunyarwanda ku nshingano yo kumenya uwo ari we ku buryo bwuzuye. Turabakunda cyane rero, reka dukomeze tubategurire ibiganiro bigiye bitandukanye. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe, like na share na comment, ubundi tugakomeza kubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Turabakunda cyane, komeza ubane natwe, kora subscribe, ujye wibanira natwe. Turagukunda. Ciao ciao. Hasta la vista. We love you enough.